biravugwa. Nibyo biravugwa, ariko se byose tubifate nk'ukuri. Ijambo ni iryanyu, nimwinigure, musobanuze, musesengure ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kilo kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero. N'ibibazo tubyature, dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa. Ikiza rero kuri mwese kumva ndetse cyo ubusambo start twizere ko mukomeje kugira ibintu byiza hirya no hino muherereye twizere ko gahunda zanyu n'ibikomeje kugenda neza. Ni gahunda y'ikiganiro biravugwa tubanamo hirya no hino muherereye mukaduha ibitekerezo bitandukanye natwe tugatumira abatumirwa batandukanye bigendanye n'ingingo tuba dufite kuri uwo munsi, ariko iyo ngingo ikaba ingingo runaka igamije kugira ibyo isobanura bisobanuwe ndetse na ba nyirabyo baba babizi kurenzaho cyangwa babifitemo ubumenyi bwisumbuyeho kuri twebwe, ariko byose bigamije kugira ngo namwe bagire umugire byinshi mumenyaho hamwe no mutanga ibitekerezo bityo tugire umurongo umwe wo kubaka. Iyi ngiyi rero ni Isango Star kuri ubu dukurikiye kuri 91 n'ibice 5 ndetse no dukurikiye kuri Isango TV. Tuguhe ikaze, ariko nongere ntubutse yuko ikiganiro biravugwa ariko ufatanye na MTN Rwanda n'ubundi nayo iragusaba kwambara agapfukamunwa neza, gusaba kandi kwirinda guhererekanya amafaranga bityo ibyo ngibyo bikurinde kwa gukwirakwiza ndetse no kuba wagira ibyago byo kwanduramo COVID-19. Bikoresha ikoranabuhanga rero n'ujya kwishyura icyo ugiye kugura hirya no hino hari serivisi n'ikindi ugiye kwishyura cyose ukoresha ikoranabuhanga ukanzwe n'ijana akanyenyeri 8 akanyenyeri rimwe mu bikurikizeho akanyenyeri nanone kode y'umucuruzi ugiye kwishyura, hasigaye byose bikugendekere neza. Dushimira MTN rero, MTN Rwanda ikomeje no kuba hafi y'abanyarwanda. Turashobora ngo tubane namwe nkuko bisanzwe ni Cedric Shimweyezu bari kumwe na Elia Byukusengeriya. Baramuzuti igitanda cyiza cyane twese bose meze neza, nta kibazo na gitoya. Yego uri muri irinda corona neza. Nta nk'abandi Banyarwanda bose tugomba gukurikiza amabwiriza. Nabonye n'imibare yagabanutse cyane, biriya ni byiza. Hano bageze muri 4 burya bibari ni byiza cyane. Urabona ko turimo turasobanukirwa neza, turimo turumva noneho twese abanyarwanda, kuko nkuko nakomeje kugenda mbivuga hagiye habamo kwirara gukabije cyane, ariko ubu ngubu urabona ko abanyarwanda bamaze gusobanukirwa kumva ko icyorezo kirahari kandi nta muti nta rukingo. Ubundi uburyo buhari nyine ni ugukurikiza amabwiriza, hakabaho kwirinda nyine tukirinda kugira ngo nyine corona turebe ko yacogora. Ibintu byiza umuntu yirinda akanarinda n'abagenzi be nabyo birafasha cyane. Rero nuko nkuko bimeze ni ibyo kwishimira kuko biba byaraye bigaragara cyangwa se umubare yarayishyizwe hanze ko abantu noneho baningira ngo twakora umubare w'abantu banahari ibyo bya mbere covid kiza byagiye mu kwezi y'ukwa gatatu ahari, ariko ubu ngubu ni ibintu byiza ko batangiye kubaho igabanuka ry'iki cyorezo. Uyu munsi rero turaza kuza kongera tujye mu bitureba nk'abanyarwanda muri rusange, mu bitugenerwa mu buzima bwacu bwa buri munsi. Turaza kuza kwinjira noneho bigendanye n'ingengo y'imari y'igihugu, turebe muri rusange se uruhare rwanjye nk'umuturage, uruhare rwawe nk'umuturage n'uruhe mu ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari. Se mu by'ukuri ni iki twebwe ubwacu tuba dusabwa, ni iki twebwe ubwacu tuba tugomba gushyira imbere kugira ngo ibi byose bigende neza, ingengo y'imari igire byinshi ifasha umuturage aho aherereye hose. Kugira ngo uyu munsi niho tuza kuza kwinjira ngangariya hari abaturage benshi mu kintu cyitwa ingengo y'imari, bakumva ko ari amafaranga nyine ahari afite ibyagenewe, ariko ugasanga rimwe na rimwe we ntazi uruhare rwe, ntazi se yatangaho iki gitekerezo. Ubundi buri mwaka uko umwaka utangiye, uko umwaka urangiye, habaho gutora ingengo y'imari, habaho gushyiraho igenamigambi runaka. Muri buri gihugu cyose bibaho uko byagenda kose. Ni ukuvuga rero iyo umwaka w'ingengo y'imari mu Rwanda utangira mu kwezi kwa 7. Ni ukuvuga uwo mwaka utangira n'ingengo y'imari yawo n'ibikorwa bizakorwa muri uwo mwaka hashingiwe ku bikorwa igihugu kiba gikeneye cyane muri icyo gihe, bigashyirwamo amafaranga menshi bitewe n'ibyo babona bikenewe cyane kurusha ibindi, kuko byanze bikunze buri mwaka haba
hagomba kubaho ibikorwa leta igomba gushyiramo ingufu, niba ari ukubaka amashuri nk'uyu mwaka ubona ko amashuri yanubatswe cyane muri iyi ngengo y'imari yeze turi gutangira ubona ko ibyumba by'amashuri byubatswe cyane, ni ingero nari ntanze. Niba ikintu kigezweho ari ukubaka amashuri, icyo gihe amashuri nyine arashyirwamo ingengo y'imari nini. Niba ikigezweho ari kubaka amavuriro ashyirwamo amafaranga, ni ukuvuga mu bice bitandukanye, haba mu mibereho, haba mu ki, ibyo byose bigomba rero kugira umurongo bigenderaho. Niyo mpamvu habaho ingengo y'imari, hakabaho n'igenamigambi igihugu kigomba kugenderaho muri uwo mwaka w'ingengo y'imari. Hanyuma ibyo ariko ndi kubisobanura ntari nyirabyo, hari ba nyirabyo bari bubisobanure. Niyo mpamvu nyine muri iki kiganiro cyacu biravugwa, twebwe twiyemeje ko tugomba kuzana ba nyirabyo bakabyivugira kuturusha. Hanyuma rero uko byagenda kose ntabwo wategurira umuntu, kuko ya ngengo y'imari hari ibikorwa bizajya gukora, bya bikorwa bizajya gukora hari abo bizakorerwa, sibyo bikanabasanga hariya nyine. Yes. Ntabwo byaba byumvikana uteguriye umuntu ibizamukorerwa atabizi, kuko ushobora no kumuha ibyo adashaka. Yego, sibyo cyane. Ushobora kuba ushaka guha umuntu amazi akeneye mbere umuhanda, ushobora kuba ugiye guha umuntu umuhanda ariko yari akeneye amazi meza. Habaho yego, kuko ubishinzwe ari we muyobozi ugomba no kubikurikirana, ugomba no kuzafata umwanya ugashungura ugahitamo. Si bya bindi abaturage bampaye bagize uruhare mu kugena ibizabakorerwa, twebwe nk'ababareberera byose ntibishoboka. Yego, kuko abaturage bashobora kwifuza byinshi bitari bushoboke. Noneho ariko mwebwe mugiye namwe kubafasha gutekereza ibyo mubona by'ingenzi, ariko umuturage mbere na mbere ugomba guhabwa ibyo ugomba kugenerwa umugenerwabikorwa arabizi, abifitemo uruhare, yabajijwe, yagishijwe inama, cyangwa uraje umutuye hejuru ibyo we ubwe atanakeneye, atarazi ko ari nabyo bimukwiriye, cyane ko usanga rimwe na rimwe umuturage ugenewe ibintu muri ubwo buryo niba waba utazanabikurikirana, niba waba utazanabikurikirana cyane rwose, ntabwo azanabisigasira. Ugasanga niba ari ayo mashuri wenda yahawe muri ubu buryo, ariko yumva uburyo utazohereza umwana kwiga, cyangwa se nabona ari uburyo itafari rivuyeho, ntabwo biba uburyo ki atazatuma yaje atarikeneye zo kuri se. Ni byiza rero ko umuturage nubwo ko ari inshingano ze, ari n'ingenzi kugira uruhare muri iyo ngengo y'imari y'igihugu cyo giteganya n'ibyo bikorwa biba bigomba kugusanga ngo mu mudugudu ngo mu murenge uherereye. Ko rero mpamvu rero n'ubundi nk'uko bisanzwe rero yaramaze kubibabwira, ntabwo twebwe tubisobanura by'ukuri nka ba nyirabyo, ahubwo dushaka abo bireba cyane bakaza bakabidusobanura tukabiganiraho, ariko tutihereranya ijambo, namwe mukaza kubigiramo uruhare. Rero aho uherereye hose, dukurikira kuri radiyo ndetse dukurikira kuri televiziyo, kuko ari kuri radiyo by'umwihariko rero mutari kubona nimero birumvikana, ni ukuza kuduhamagara kuri 0785832462, iyo nimero ndetse no kuri WhatsApp. Hanyuma muraza no kujya ku mbuga zacu nkoranyambaga zose, yaba ari kuri Twitter yacu irimo irakora, Instagram irimo irakora, ndetse na Facebook yacu, ariko Facebook yo kirana n'ibice 5 Isango Star Official, aho hose uratwandikira hariyo. Yego, hanyuma rero ikiganiro biravugwa nk'uko twari twabibabwiye, tufite abaza kubituganirizaho. Turi kumwe na Honorable Munyaneza Omar, akaba ari perezida wa komisiyo ya budget mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda, umutwe w'abadepite. Kaze muri studio. Murakoze. Yego, turi kumwe rero na Safari Emmanuel, umunyamabanga nshingwabikorwa wa CRADO, inagira uruhare rufatika cyane mu gukurikirana kugira ngo barebe uruhare rw'abaturage mu ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari. Ikaze Bwana Safari. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Murakoze cyane.
niba tugiye kubana namwe rero mudukurikiye turi kumwe muri iki kiganiro muratanga ibitekerezo byanyu munyuze ku mirongo yacu ya telefone munyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu Facebook deja insanganyamatsiko yamaze kugeraho Twitter zacu imbuga nkoranyambaga zacu zose zirafunguye hanyuma muraza kugira uruhare muri iki kiganiro munatubwire ese koko ingengo y'imari ubundi murayizi nayo mwashyize muzi iyo bayivuze ubundi murayimenya uruhare rwanyu nuruhe ese murarugira ibyo ngibyo baraza nabo kubidusobanuramo cyane reka rero tubanze dutumikire MTN tugaruke turambura ikiganiro cyacu So put a mask on, or else we'll tell your mom. Ikaze ku murongo 845 uburyo bworoshye bwo kubona amakuru ukeneye uhamagariye ubuntu kumva amakuru ya buri munsi kanda gatatu ntugacikwe n'amakuru ya Isango Star fata telefone yawe uhamagare ku 845 ku murongo wa MTN ukurikiza amabwiriza ubundi wumva amakuru yacu buri munsi kumva amakuru mugezweho na radio Isango Star kanda rimwe iyi service ni ubuntu ntiwite ku kuba nta internet cyangwa amafaranga yo guhamagara ufite muri telefone yawe Isango Star inyenyeri imurikira rubanda Tugarutse rero turambura ikiganiro cyacu ikiganiro twababwiye ko muri buze kugiramo uruhare turimo kuganira ku ruhare rw'umuturage mwitegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari ya leta ntangiranye na Honorable Munyaneza Omari ubundi iyo bavuze ishyirwa mu bikorwa n'igenamiga ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari ya leta ahangaha umuturage abigiramo uruhe ruhare ubundi bisobanuye iki murakoze Elia na Cedric kuba mwadutumiye muri studio z'Isango Star kugira ngo tugaragaze uruhare rw'umuturage mu itegurwa ndetse n'ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari rero tukaba nk'uko mwari mwabivuze ndetse mu nteko ishinga amategeko nk'abandi na perezida wa komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu rero ntangiye navuga ko ubundi dushingira ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rivuga ko ubundi ubutegetsi buturuka ku baturage kandi bugakorwa mu nyungu z'umunyarwanda kandi bugakorwa n'abo banyarwanda mu ngingo ya 48 y'iryo tegeko nshinga ivuga ko abanyarwanda bose bafite inshingano zo kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu akaba rero ari byo bituma umuturage aguma ku isonga mu kugira uruhare mu bikorwa kuko ibikorwa bitandukanye
kandi baba aribo bafite uruhare mu kubitegura no kugenzura uburyo bishyirwa mu bikorwa. Nk'uko rero mubivuze, mpereye ku ruhare rw'umuturage mu itegurwa ry'ingengo y'imari, buri mwaka iyo hategurwa igenamigambi rya buri karere, ibikorwa bikeneye kuzakorwa bitoranywa n'abaturage, bigatoranywa kuva ku rwego rw'umudugudu bahuriye mu nteko z'abaturage, hanyuma hakagaragazwa ibikorwa n'imishinga bifuza ko byazabakorerwa muri uwo mwaka w'ingengo y'imari. Abo baturage iyo bishyize hamwe mu mudugudu batoranyamo ibikorwa bitatu by'ingenzi babona byihutirwa bakeneye kurusha ibindi. Iyo mishinga rero iyo bamaze kuyemeza ku rwego rw'umudugudu, niyo izamurwa igahurizwa ku rwego rw'akagari, noneho yamara guhurizwa ku rwego rw'akagari nabo bagatoranyamo ibikorwa bitatu babona mu kagari kurusha ibindi, bikazamuka bikajya guhurizwa ku rwego rw'akarere, ku karere nabo bagatoranyamo ibikorwa babona byihutirwa muri kwa karere kose byaraturutse ku mudugudu. Ibyo bikorwa iyo birimo gutoranywa ubundi bitorwa n'inama njyanama, kandi izo nama njyanama nazo ziba zirimo ba baturage batowe n'abaturage, bivuga ngo n'ubundi bya bikorwa nta baturage baba bakirimo kugira uruhare mu kubitoranya. Imishinga rero imaze gutoranywa ku rwego rw'akarere niyo iteganywa mu mushinga w'ingengo y'imari y'akarere, akaba ari nayo izoherezwa mu nteko ishinga amategeko ubwo izabigezwaho imbanzirizamushinga y'itegeko rigena ingengo y'imari. Bivuze ngo rero iyo tugiye nanone gusesengura ibi, tugendera ku ngingo y'167 y'itegeko nshinga, aho ivuga ko buri mwaka w'ingengo y'imari umutwe w'abadepite usuzuma ishingiro ry'umushinga w'ingengo y'imari ya leta ukanatora itegeko riyigenga. Iyo rero abadepite basesengura imbanzirizamushinga y'itegeko rigena ingengo y'imari ya leta, mu byo bibandaho bya mbere harimo kubanza kumenya nimba abaturage baragize uruhare mu gutegura iyo ngengo y'imari iba idushyikirijwe, kugira ngo tumenye ko ya mishinga bashyizemo ariyo koko abaturage bifuzaga ko yabakorerwa. Ibyo rero ni nako bigenda iyo abadepite bagize komisiyo dukoreramo ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu, tugiye mu ngendo mu turere twose tw'igihugu. Iyo tugiye muri izo ngendo tuba tugiye gukurikirana igipimo cy'ikoreshwa ry'ingengo y'imari mu mezi 6. Ariko ibyo twibandaho cyane, tuganira n'abayobozi b'uturere, abayobozi b'imirenge n'abandi bayobozi batandukanye, kugira ngo tubabaze uruhare abaturage bagize mu gutegura wa mushinga w'ingengo y'imari. Ibyo rero ntabwo birangirira aho ngaho, kubera ko iyo tumaze kubona ibyo batubwiye, twebwe turavuga tutereka tujye no gusura ibyo bikorwa, turebe bya bikorwa batuzaniye mu nteko ishinga amategeko uyu munsi nibyo koko bashyiriyeho abaturage. Twava kubisura tugakorana inama n'abaturage kugira ngo noneho nabo tubabaze, ese ibi bikorwa byabakorewe nimwe mwabigizemo uruhare koko, nimwe mwabitoranije? Bakatubwira bati yego. Icyo nacyo twishimira cyane, kuko batubwira ko aribo babigizemo uruhare muri za nteko z'abaturage, noneho bakanatugezaho ibindi babonaga ko biri ingenzi ariko bikaba bitarashyizwe mu bikorwa. Ibyo bikorwa rero biba biri ingenzi bigenda bite? Iyo urabona ko byaturutse ku mudugudu ari bitatu, birinda bigera ku karere, kandi imidugudu iba ari myinshi mu karere. Igikorwa icyo gihe bya bindi bitaboneye ingengo y'imari, hakorwa database bigashyirwamo byose. Noneho umwaka ukurikiyeho ingengo y'imari nibyo bibanza guherwaho iyo bagiye kugena ingengo y'imari y'ako karere. Tukanasaba rero ko aba bayobozi bagaruka kubwira abaturage bati mwari mwifuje ko tubaha amazi, tubaha n'umuhanda, ariko kubera ko mwari mwahereye wenda ku mazi, ubu uyu mwaka niyo tugiye kubaha. Twebwe noneho bati umuhanda mwihangane, umwaka utaha niwo tuzakurikizaho. Ibikorwa ni muri ubwo buryo bigenda bikurikirana. Ibi kandi tunabishingira ku tegeko ngenga, kuri rya tegeko nshinga nanone mu ngingo ya 27 ritubwira ko abanyarwanda bose bafite uburenganzira bwo kugira uruhare mu buyobozi bw'igihugu, ndetse bakavuga ko bwaba babukoresheje ubwabo cyangwa se binyujijwe mu babahagarariye
bihitiyemo. Ibi rero nibyo biha inteko ishinga amategeko kuba dukorana n'izindi nzego zitandukanye. Tunashima cyane uruhare rwa sosiyete sivile, ngira ngo Safari uhagarariye Clado arabizi neza, iyo turimo gusesengura none yambanziriza mushinga y'itegeko ry'ingengo y'imari turabatumira, kubera ko wenda abaturage bose tuba tutaraganiriye nabo, tukabwira tuti nkamwe muhagarariye abaturage, nkamwe mubona ibibazo by'abaturage, mwirirwana nabo, muze mugire icyo mutubwira namwe kuri iyi mbanziriza mushinga guverinoma yatuzaniye. Icyo gihe nabo bakaza mu nteko ishinga amategeko bakatuganiriza, bakatubwira bati rwose twebwe dusura aka karere twabonye bafite ikibazo kibakomereye kimeze gutya na gutya, ariko muri ingengo y'imari nticyashyizwemo. Tugakora ibishoboka byose kugira ngo icyo gikorwa kibonerwe nacyo amafaranga. Usibye rero na sosiyete sivile, tunakorana n'abikorera, urugaga rw'abikorera PSF nayo turayitumira ikaza mu nteko ishinga amategeko, tukaganira nayo ikatugezaho ibyibona byihutirwa byakwiye gushyirwamo imbaraga. Ikindi kintu nabaho urugero twishimira nuko muri iyi ngengo y'imari twatangiye turi mu bungubu ya 2021 twakiriye n'urugaga rw'abana. Abana batuzaniye ibitekerezo ku itariki 29 z'ukwa gatanu banyuze mu muryango wabo witwa Children's Voice Today. Ubwo twakiraga Mije Prof bazanye nayo, hanyuma noneho baratubwira batariko abana natwe dufite ibibazo bitubangamiye, birimo kuriya kuba baterwa inda abana bakiri bato, babangavu n'ibindi bitandukanye, batariko iyo turebye muri ingengo y'imari tubona batarashyizeho amafaranga ahagije ku buryo natwe tugomba kwitabwaho. Hari igihe abana baterwa inda zitateganijwe, ariko bakabura ubushobozi bwo kujya mu ngendo zo kujya kuri RIB, kujya n'ahandi kujya kubivuga. Habagomba guteganywa rero ayo mafaranga yo kugira ngo nabo bazoroherezwe igihe bari muri cya cyiciro kidafite ubushobozi. Ibyo nabyo rero twagiye tubyitaho, ari byo dushima cyane, kandi ibi nabyo mu kubikora tuba tugendera no ku itegeko ngenga rigena imikorere y'umutwe w'abadepite mu ngingo y'159 iteganya ko umuturage afite uburenganzira bwo kugeza icyifuzo kireba inyungu rusange ku mutwe w'abadepite. Abo bantu rero bose iyo bafite ibyo bibazo by'inyungu rusange barabituzanira bakabitubwira. Tunashishikariza n'abandi wenda batari babizi batajya baza kutugezaho ibyo bitekerezo byabo rwose ko bajya begera inteko ishinga amategeko tukabafasha. Hari n'ikindi nababwira, iyo turimo gusesengura imbanziriza mushinga y'ingengo y'imari, umurongo wa radiyo y'inteko nawo ufunguye ku 101.5. Abaturage bose baba barimo gukurikira uko tuganira n'inzego zose zigenerwa ingengo y'imari, baba bafite n'ikibazo bakagitanga, baba bafite n'igitekerezo nacyo bakagitanga, tukabaza wenda urwego runaka tuti ko umuturage abajije iki n'iki kuki mutagishyiriyemo ingengo y'imari, tugakora ibishoboka kugira ngo iyo ngengo y'imari rero iboneke. Reka none ndamvuge ndumva ari kimwe mu gihe twako noneho tugiye mu ishyirwa mu bikorwa tuze kubigeraho. Yego Bwana Safari, mwebwe iyo mukurikiranye mukareba abaturage muganira nabo cyane nk'uko honorable deputy yaramaze kubivuga, mwebwe musanga uruhare rw'umuturage mu ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari ruhari? Murakoze cyane. Munakubikora mute, munakurikirana mute? Murakoze cyane, ngira ngo honorable yamaze gusobanura uburyo bikorwamo nk'umuntu bishinzwe w'inzobere mu nshingano zabo. Twebwe iyo dukora akazi kacu muri sosiyete sivile, mwavuze ko tuva muri Clado. Iyi porogaramu ni porogaramu tumazemo igihe kirekire nk'imyaka irenga 10 kuva 2010, ariko kugira ngo tuyinjiremo hari impamvu ya mbere ko ari kugira ngo turebe nimba koko kiriya kintu cy'ingenzi cyitwa ingengo y'imari. Ingengo y'imari ifite inshingano zo kugira ngo ikure umuturage mu bukene, nimba koko uriya muturage ushaka kuzamurwa mu ngeri izo arizo zose, haba mu burezi, haba mu buzima, haba muri porogaramu zose z'igihugu, turebe koko niba uriya muntu abigiramo uruhare, kuko ntabwo ushobora kubangurije gufasha umuntu
kandi uvuze ngo uje kumufasha cyangwa uje kugufasha wamenya ufasha uhereye hehe. Noneho ni ibikorwa by'abaturage, nimba ari abaturage rero baba bagomba kugishwa inama, niko niyo vision, ni nako amategeko abiteganya, nkuko tujye tubibona amategeko yo mu itegeko nshinga, umuturage agomba kugira uruhare mu bimukorerwa. Noneho ibyo dukora twebwe dushingira cyane cyane ku bushakashatsi, kuko udagerageje gukora ubushakashatsi bwa buto cyangwa se bunini ntabwo ushobora kumenya icyerekezo. Tugeze tujya gutangira cyane cyane ubushakashatsi bwa mbere hari muri 2013 ku bufatanye twari dutewemo inkunga n'umuryango witwa Norwegian People Aid NPA. Dukora ubushakashatsi kugira ngo turebe koko nimba umuturage aparticipa cyangwa se agira uruhare mu ishyirwa mu bikorwa cyangwa se mu kugena ibizamukorerwa mu ngengo y'imari. Noneho tuza gusanga icyo gihe rwose byari hasi 7%. Ubwo ni muhe mwaka 2013. Ubwo ni ubushakashatsi. Ariko ubwo twatangiye rero urugendo. Dutangira urugendo rero tuza kugira amahirwe nk'abanyarwanda bose, twegera inzego zibishinzwe, abantu bashaka gutanga ibitekerezo, twegera Minisiteri y'Ingengo y'Imari. Twagiranye ibiganiro na cyane cyane komisiyo iri ya departement ishinzwe budget muri Minicofin, tubasaba ko twakora kuri icyo kintu, tugirana n'amasezerano. Tujya no muri za RGB na Minaloke, tugeze kuganira kugira ngo turebe niba natwe twajya dutanga umusanzu wacu kugira ngo dukangurire abantu, uko byagaragara yuko mu by'ukuri ubukangurambaga bwari bukiri hasi. Nibaza ko mu gihe kitari gitoya muri 2017 imibare yahise itumbagira, cyane cyane dushingiye ku bushakashatsi bwakozwe na RGB, participation y'abaturage, uruhare rw'abaturage muri za process zose Omar yababwiye, honorable yababwiye, z'ukuntu basanga za njyanama, bagasanga inzego z'ubuyobozi, bagasanga abaturage uhereye hasi ku mudugudu kuzamuka. 2017 imibare yahise izamuka igera kuri 29. 2018 29% ubwo ngubwo na 18 imibare yazamuka igenda igaragaza ubwitabire bw'abaturage mu kugena ibibakorerwa. Ubushakashatsi bwa RGB bwagaragaje 47. Urumva tuvuye kuri 7 tugeze mu myaka 4 tugeze kuri 47. Ubu tuvugana ubwo tukigenderaho ni 56% bwasohotse 2016 na 9. Ariko ngarutse ku kibazo mwabajije, urabona ko icyifuzo mu by'ukuri nuko turacyafite umubare munini utarakanguka kugira ngo batange ibitekerezo. Birapfira he rero niyo nkubwira nuko nyine urugendo ruracyahari iyo tubireba cyane cyane ubukangurambaga ntabwo burabasha kugira ireme uhereye hasi. bukorwa nande bw'inzego z'ubuyobozi, kuko buriya ubu burenganzira tuvuga abantu babukorera bose, nubwo twese tubushinzwe, ariko abantu babishinzwe buri munsi baba bagomba kureba ko inshingano ibyo abaturage bagenewe bigenda bishyirwa mu bikorwa. Ni inzego z'ubuyobozi. Iyo turebye ibyo inzego zacu zubatse mu mudugudu, mu kagari, wagera mu kagari tukagira njyanama, mbese ubukoza bitangira no ku misibo, sibyo? Hari amasibo mu mudugudu, njyanama mu rwego rw'akagari, urwego rw'umurenge. Rero ahantu bipfira cyane cyane twe tubona nuko hari umwanya muto, hatanga umwanya muto wo gusanga bari abaturage kugira ngo bagerageze gutekereza ku bintu bizabakorerwa. Nuvuga umwanya ni muto, birakorwa ariko bikaza wenda ku munota wa nyuma wenda bakaza bakoresha izo nama niba ari urwego rw'akagari, abaturage ntibatekereje, ntibanateguwe. Niyo mpamvu usanga wenda babandi bari imbere wenda ijijuke nibo bihutira gutanga bya bitekerezo, ariko bagiye batanga umwanya bira bintu bakabicengeza mu bantu yuko dufite wenda nk'ukwezi, dufite wenda nk'amezi 2 bakabiganirizwa, participation yagiye banini. Ahandi hantu rero hari ikibazo cyane,
wenda nubwo byatanzwe ibyo bitekerezo byatanzwe priorite zatanzwe bya bindi bazakorerwa bitatu ariko nanone ahantu participation yabiza gupfira twatanze ibitekerezo bitatu turavuga tuti amashuri amavuriro n'ibindi birazamutse ejo dusanze hari amashuri agomba kubakwa nibyo byagenwe mu ngengo y'imari ariko se bya bindi twari twatanze bindi bibiri byasigaye hehe feedback nuvuga ngo nta feedback simenya ngo uriya mwanya nawe bawuha akanya gatoya cyane kugira ngo abaturage bamenye ngo ibi byaremewe bazabikurikirana muri ubu buryo hanyuma ibitemewe nabyo kandi bamenye impamvu babwire bati impamvu ni izi ngizi imari yabaye nkeya hanyuma ariko ubutaha nk'uko honorable yabitubwiye ubutaha ibyo bizabanzirizwaho nuvuga ngo rero ahantu bipfira ngarutse kuri cya kibazo turacyafite urugendo turacyafite nimba ari inshingano nyinshi ariko kubiha priorite kuko ibyo ari byose uruhare mu ngengo y'imari umuturage bagomba kugira uruhare ruhagije tukagira n'imibare tukava kuri 57 tukazamuka niba tukagera kuri kwijana nta gitangaza kirimo cyangwa se 90%, ariko urabona ko urugendo turacyari muri hagati aho ngaho kandi ugiye kureba muri kuri ubushakashatsi none ni sampling ntabwo rero kuvuga ngo ni ibintu byakozwe wenda muri ya midugudu yose cyangwa se muri twa tugari twose. Hano umuntu ashobora kwibaza byumvikanye neza yuko hari ibigisabwa hari ibikisa nkaho wenda bikiri ingorane kugira ngo n'imibare ishobore kuzamuka ariko n'ubundi ukurikiranye neza ugasubira muri uwo mwaka wa 2013 n'imyaka 7 ntabwo ari imyaka n'ubundi myinshi si imyaka mike ariko nabwo ukabona ko hari uburyo cy'imibare yagiye izamuka kandi kuri ubu umuntu yakishimira ahubwo umuntu akibaza ati hakozwe iki kugira ngo iyo mibare ibashe kuva kuri 7 none bigeze kuri 50 na kangahe hakozwe iki kugira ngo noneho hongerwe na za mbaraga zituma n'byajana ku ijana turi kwifuza kuri ubu umunyarwanda amenye ibimukorerwa nabyo rizagerweho muri iyo 50 na kangahe hari hakozwe iki kugira ngo rizamuke. Murakoze wenda icyo navugaho gikomeye cyakozwe nuko ubu ngubu noneho iyo Minecofine igiye gusaba inzego zose kugira ngo zitegure igenamigambi ndetse n'ibyo babona bizakorwa mu ngengo y'imari y'umwaka ugiye gukurikiraho barabandikira bakababwira bati ubu noneho mutangire mu bitekerezeho mu bitegure hanyuma ukwezi gukurikiraho muzatwoherereze ibyo mubona bizashyirwa mu ngengo y'imari. Ya mabwiriza babaha haba harimo nuko bagomba kwegera abaturage. Ni ukuvuga ngo na Minaloc nayo ubwayo yandikira noneho ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ikabwira iti mukoreshe inama z'inteko z'abaturage mubasaba ibitekerezo. Ngira ngo mujya mwumva no kuri radio banyuzaho itangazo ko bati mu nteko y'abaturage y'icyumweru gitaha hazaba kugena ibikorwa mubona bizabakirwa mu ngengo y'imari. Abaturage bakaba babizi bati niba uyu munsi twaje mu nteko y'abaturage yo kuwa gatatu w'igitaha bazatubaza kubijyanye n'ibikorwa babona tuzashyirwa mu ngengo y'imari. Niho rero batangira kugenda babiganira yaba mu masibo n'ahandi hose bakorera bakajya bavuga batari ko mureke tuzavuga iki gikorwa bakajya kujya guhura kuri wa wundi wa gatatu bose baramaze kugira nk'igikorwa babona bifuza ko cyabakorerwa. Ayo mabwiriza rero cyangwa se ayo matangazo ashyirwa kuri radio cyangwa se yandikirwa ubwo butumwa bwandikirwa abayobozi b'inzego z'ibanze nabwo bufite uruhare rukomeye mu gutuma none abaturage basigaye babyumva kurushaho. Ikindi kandi wenda twavuga cyagiye kibizamura bura n'inteko ishinga amategeko isigaye bishyiramo imbaraga cyane. Buri mwaka buriya inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite dusura abaturage kabiri mu mwaka. Ni ukuvuga ngo muri cyagiye dusuye abaturage icyo kintu turanya tukakigarukaho twabwira tuti nibigera igihe cyo kugira ngo batange ibitekerezo mwese muzitabire mujye gutanga ibitekerezo. Dore hari ibintu mutubwiye tugiye kubakorera ubuvugizi tugiye kubashakira kugira ngo bizakorwe ariko namwe ibi bintu muzabigire mu by'ingenzi mubona ko bigomba kubakorerwa. N'amakomisiyo rero twaba twamanutse tugiye gusura abaturage twongera kubibaganiriza twongera kubibashishikariza. No kuvuga ngo inzego zose tugenda dufatanya na societe civile nayo ikagerageza kubiganiriza abaturage ikagerageza kubibabwira ikongera kubyibutsa abayobozi kabwira iti muramenye ntimuzazamura ibitekerezo
mutabanje kubisaba abaturage. Ni ukuvuga rero uko gukorana gushyira hamwe inzego zose zitandukanye nabyo bifite uruhare rukomeye cyane. Ese ko yego ko wenda hari kimwe mugiye kongeraho Safa? Ariko ngiye kongeraho mu by'ukuri ugiye kureba uru rugendo tugezeho hari imbaraga zakoreshejwe nyinshi. Ubu ndareba ku ruhande rwacu ibya societe urwego ibyo dukorana na leta. ubu tuvugana mbere ya bwa bushakashatsi bwa mbere twababwiye bwa 2013 hari ikintu kitabaga hano muri kino gihugu muri nzo birebana no gukurikirana n'ishyirwa mu bikorwa cyangwa se guhamagara abaturage kugira uruhare mu ngengo y'imari. Buriya nta makuru bari bafite. Ibyo tumaze kwegera societe civile maze kugirana amasezerano y'ubufate yo gukora kuri icyo kintu na Minicofine, hari agatabo gafasha mu myumvire nuba twita na gatabo karimo impine kanditse mu Kinyarwanda cyoroheje. Urazi igitabo cy'ingengo y'imari nduva ari ikintu volumineux kinini no kugisoma gisaba ko buri umuntu uzi ubwenge w'inzobere aba honorable Omar babicengeye bumva ngo kugira ngo uzabyumve neza. Ariko twasabye Minicofine yuko twasora ku gatabo koroheje kitwa Citizen Guides, ni agatabo karimo ingengo y'imari kanditse mu Kinyarwanda kugira ngo umuturage abashe kamanuke kagere ku rwego nibura mu nzego z'ibanze hari ku rwego rw'akagari. Noneho gasobanura iki ako gatabo kaba karimo bya bikorwa za priorite batanze, ya mishinga y'umwaka utaha umwaka washize w'ingengo y'imari, ariko nanone kamukangurira kugira kumenya ibikubiye mu ngengo y'imari y'umwaka utaha. Karahagera se abaturage barakabona? Karahagera. Byatangiye ubwa mbere ariko tugakora societe civile, ariko nyuma leta cyangwa se Minicofine za gusanga bwataba ari ngombwa igomba gushyiramo n'amafaranga. Ubwo rero karakora n'ubu tuvugana turangije kudutanga dufatikanyije na Minicofine mu rwego rw'igihugu cyose mu turere twose. Iyo kampanye yarabaye kandi gutanga udutabo gusa, ahubwo habaho no kwigisha, kubabwira ibikubiyemo, kubabwira uburyo bagomba guparticipa, uburyo bagomba gutanga ibitekerezo byabo. Rero hari ibintu byinshi byakozwe. Ikindi ntabwo murakurikirana ngo musange tukibereye mu biro bya bagitifu. Aha, ugeze neza cyane. Utu dutabo twaradutangaga mu by'ukuri kandi twagiyeho amafaranga ya leta na ya societe civile, ariko mbere na mbere tugitangira twaragendaga tukaguma kuri rw'akarere. Noneho nyuma ariko ubu tuvugana turamanuka tukavuga tuti buri murenge ugeneye ibitabo ba executive bose b'imirenge bakaza bagahabwa biriya bitabo, nabo bakahabwa amabwiriza ko ni ibiganiro dukorana societe civile na ministeri y'imari. Noneho tukabwira uburyo bazabikoresha, bagasobanurirwa uburyo bigomba kumanuka bikagera kuri abafasha myumvire ku rwego rw'umudugudu, rwego rw'akagari, za nzego zose z'urubyiruko, z'abagore, kugira ngo babashe kuganira. Rero ubu ngubu ibiganiro mu by'ukuri byaragutse ku buryo icyo ni ikintu cyafashije cyane kugira ngo umuturage abashe kugira gusobanukirwa n'icyo agomba gukora. Ungarutse gato kuri Omar, hari ndabizi musura abaturage cyane namwe mwabigarutseho, na Bwana Safari nawe yavuze ko hari abaturage hari aho bajya bagera bagasanga abaturage harimo imbogamizi. Ese mwebwe izo mbogamizi namwe byanze bikunze mugezeho murazibona? Ese mumaze kuzibona nibura hari ukuntu mugenda mukaganiriza izo nzego z'ibanze Safari yavuze ko zakabaye zigira uruhare cyane mu kugira ngo abaturage bagire uruhare bose n'iryo 100% rigerweho? Mwebwe iyo mumaze kubona mutyo mukora iki? Murakoze. Ngira ngo nkuko Safari uhagari Claude yarabivuze, natwe iyo tubonye ibibazo nk'ibyo ngibyo mu ngendo tuba twakoze tugiye gusura abaturage, ni ikintu twitaho cyane. Nkuko nabibabwiye, mu byo tugenda tuganiriza cyangwa se tubaza inzego, mu cyambere turabaza tuti uruhare rw'abaturage ruhagaze gute. Iyo rero bamaze kutubwira bati rwose ibingibi twashyize mu ngengo y'imari, nibo babiduhaye, nibo badufashije kugira ngo tubitoranye,
natwe noneho turamanuka kandi iyo twagiye guhura n'izo nzego z'ibanze buriya na njyanama tuba twazitumiye ni ukuvuga ngo perezida w'inama njyanama sekereteri na visi perezida nabo baba bari muri iyo nama tuba turimo kugirana n'akarere ndetse n'iyo tugiye ku mirenge nabwo dusanga izo nama njyanama abo bazihagarariye bahari. Ikindi nk'uko nari nabibabwiye no muri ziriya nama tugira n'abaturage abo bayobozi tuba turi kumwe nabo kugira ngo abaturage nibatubwira bati rwose baratubeshyira ntabwo ibi bintu twigeze tubigiramo uruhare icyo gihe abayobozi baba bahari niba wenda koko n'izo ntege nke ziba zarabayemo ubwo urumva umwaka utaha bihita bikosorwa. Ni ukuvuga ngo rero dufite inzira nyinshi tunyuramo tuganira n'izo nzego ariko rwose turishimira ko uyu munsi tubona ko birimo gukora neza kandi nuko yahoze avuga 56% turizera ko rwose abaturage nibakomeza kwitabira inteko z'abaturage n'100% tuzayigeraho kubera ko niho ibyo bitekerezo bitangirwa. Honorable Munyaneza, hari kimwe mu byo mbona none twagarukaho kugira ngo umuntu asobanukirwe ku bigendanye n'itandukaniro bishobora kuba ryazaho kubyemejwe n'aba baturage bari mu midugudu banadukurikiye kuri ubu ngubu ndetse na bya bindi mwakiriye mu nteko nk'aho batubwiye ko kuri ubu ngubu mwamaze kubonamo n'ibyifuzo by'abana. Aha ngaha nkibaza nti hashobora kuba wenda habaho iby'ibitekerezo bishobora gutangwa n'abo baturage bari muri ya midugudu iwabo bikazazamuka bikagera ku rwego rw'akarere cyagiye se noneho hagize n'ibindi bitangirwa hariya ho mu nteko icyo gihe mu baransa gutya cyangwa se muza gutya ibyo bitekerezo by'abaturage kugira ngo koko yangengo y'imari muvuge muti noneho reka twemere igihangaha. Ese ntashobora kuba hari ibyaziramo aho ngaho bigafunga inzira za bya bindi byari byaremejwe mu nteko z'abaturage cyangwa se byari byaravuye hasi? Murakoze cyane Cedric, ngira ngo uyu ni umwanya mwiza tuba twabonye kugira ngo tubashe gusobanurira abaturage bamenye uburyo ibyo bintu byose bigenda bikorwa. Buriya iyo umushinga imbanziriza mushinga y'itegeko ry'ingengo y'imari rigeze mu nteko ishinga amategeko twebwe nk'abadepite nitwe turitora. Ni ukuvuga ngo ibyo guverinoma ibi yazanye dushobora no kubyanga twatutewe ya mwashyizemo iki gikorwa iki n'iki ariko tubiragara ko abaturage bashaka iki, mureke iki gikorwa tukireke ahubwo amafaranga tuyashyire muri iki ngiki. Dufate nk'urugero ubu ngubu ingengo y'imari y'uyu mwaka turimo ni 3,245.7 miliyari. Izo miliyari ubwo bazituzaniraga mu nteko ishinga amategeko ariko none twaza kubona hari ibikorwa by'ingenzi byibagiranye kandi bigomba gukorwa, twakoze ibishoboka byose kugira ngo haboneke amafaranga yo kubikora. Ari nayo mpamvu habonetse miliyari 156 zirenga zijya gukemura bya bibazo bimwe twahuye no mu bitekerezo byatanzwe na societe civile n'abana n'abandi bose batandukanye ndetse n'abadepite ubwabo baba bafite ibyo bagiye babona muri izo ngendo nabo bakavuga bati oya iki nacyo gishakirwa amafaranga. Ibyo ngibyo noneho tukabikora bikabonerwa amafaranga bikinjizwa muri ya ngengo y'imari. Ikindi gikorwa nk'ubu ngubu nacyo twishimira, ubu guverinoma twayigiriye inama tunayisaba ko ya mafaranga ashyirwa mu bikorwa by'ingengo y'imari isanzwe bigenda bigabanya ahubwo bijya mu ngengo y'imari y'iterambere bikiyongera. Muri uyu mwaka nibwo bwa mbere bigaragaye ko amafaranga yashyizwe mu ngengo y'imari y'iterambere yazamutse ku kigero kiruta amafaranga ajya muri byandi by'imishahara n'ibindi nk'ibyo ngibyo kugira ngo hazamurwe iterambere ry'umuturage. Ubu muri ingengo y'imari dufitemo 49.4% by'amafaranga yashyizwe mu ngengo y'imari y'iterambere, mu gihe ubu ngubu yashyizwe mu ngengo y'imari isanzwe ari 48.9%. Nyamara umwaka ubanziriza ahubwo ayo mu ngengo y'imari isanzwe ni yari menshi yari 49.9%, ayo mu ngengo y'imari y'iterambere ari 48.9%. Urumva rero turimo kuhindura ibintu kugira ngo noneho ahubwo amafaranga ashyirwe mu iterambere ry'abaturage. Tunagarutse no kuri ingengo y'imari nshya y'uyu mwaka wa 2020-2021 nihe mpamvu mwibanze cyane kuri ibyo biterambere kuri iryo terambere ry'abaturage kuba ariyo izamuka cyane, nihe mpamvu? Impamvu ya mbere nyamukuru ngira ngo mumaze kubona ko buriya abanyarwanda uko hagenda habaho ya systeme yiteye y'uburezi kuri bose bivuze ko abanyarwanda mo kugenda bajijuka cyane. Muri kwa kujijuka rero bahita babona ko kugira ngo batere imbere buriya hari ibintu by'ibanze bagomba kuba bafite. Abaturage buriyo bahaye bimwe mu bikorwa by'ibanze
nabo noneho babasha kwikorera, baba bafite inyota bavuga bati ngenda ndashaka gushyiraho salon de coiffure ariko nta mashanyarazi dufite ahangaha, ese nzabasha kuyishyiraho gute, ndashaka gusudira inzugi. Noneho bo bakabona ko kugira ngo bazabone akazi babashe kwihangira imirimo ari uko na leta hari ibikorwa by'ingenzi igomba kubanza kubashyikiriza. Muri bya bikorwa rero by'ingenzi igomba kubanza kubashyikiriza ni ibyo bikorwa by'iterambere. Icyo rero nicyo cyatumye tuvuga tutireka ingengo y'imari iterambere aba ari ishyirwamo amafaranga menshi, kubera ko abaturage bafite inyota yo gushaka gukora, bafite inyota yo kuba nta kazi bafite, kandi kugira ngo bagire akazi nuko ibyo bikorwa baba bifite. Niba ari abahinzi bakeneye umuhanda kugira ngo bageze umusaruro wabo ku isoko, ni urugero n'ibindi bigiye bitandukanye. Ni ukuvuga rero ngira ngo n'ibi bya social media n'iki buriya bigenda bizana iterambere cyane, ku buryo abantu barajijuka noneho bakabasha no kuvuga, bakegera abayobozi bakababwira batari iki kintu turagikeneye. hanyuma reka tujye nanone mu muryango utegamiye kuri leta Clado, tujya tubona bimwe mu bikorwa runaka none byarashyizwe mu ngingo y'imari y'itubwe umuhanda n'amavuriro, ariko mu gihe runaka tugasanga bya bikorwa byashyizwe muri ya ngingo y'imari mu myaka runaka cyangwa se mu gihe runaka ntabwo byabashije gutanga umusaruro uko bikwiriye ngo byegerezwe abaturage. Byarahageze ariko wenda umusaruro byari byitezweho si wo biri gutanga. Iyo mihanda irimo irangirika, ayo mavuriro ntarimo akora. Aho ngaho iyo bigeze mu miryango itegamiye kuri leta muri bwa bukangurambaga se na bwa buvugizi mukora, abaturage mubavuganira iki kugera kuri izo nzego nkuru zindi za leta kugira ngo bye guhora ari bya bintu biri mu itangazamakuru duhora tubona abaturage bavuga bati hano imihanda n'ibi byarangiritse ariko ntacyo tubona kirimo kirakorwa? Mwebwe nk'imiryango itegamiye kuri leta mukora iki kuri iyi ngingo? Murakoze cyane. Wenda ntarugera kuri iyo ngingo, hari akantu nashaka kugira ngo mvuge ku birebana na rwa rugendo mwavugaga, kiriya kibazo bamaze kubaza honorable. Hari ikintu buriya kugira ngo bagere ku rwego rwo gutora iriya ngengo y'imari, gutora kuyemeza, hari ibintu biba byakozwe bikomeye kabisa. Buriya ndibaza yuko wenda n'abandi batabigiramo uruhare bakwiye kujya babigiramo uruhare kugira ngo bizagende neza. Yigeze kubabwira ku kintu cy'ibiganiro bajya bakora, baganiriza societe civile, baganiriza inzego zitandukanye. Kira ni ikintu cy'ingenzi kandi abantu bagomba kwitabira. Hari twebwe nka societe civile, iyo nk'umwaka ujya gutangira, dufate nka buriya mu kwezi kwa mbere tuzaba nubwo nanatangira ubu ngubu, nuvuga ngo hari ibiganiro byatangiye, twatangiye gutanga ku maradiyo dukangurira abaturage kugira ngo bazagire uruhare mu gutanga ibitekerezo. Ubwo tuzakomeza ukwezi gukurikira no gukurikira, none tugera mu kwezi kwa mbere kwa kabiri dutangire gukora ibindi biganiro, duhamagare inzego zitandukanye, abakora mu nzego zitandukanye, bwa buhinzi, bya bikorwa remezo, bwa buvuzi, bwa burezi, mu ngeri zitandukanye, tubaka none duhamagare abaturage n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo bagerageze kureba mu by'ukuri ese kuva mu kwezi ingengo y'imari yatorwa kugeza ubu ngubu ni ibiki birimo biragenda neza, ni ibiki twifuza yuko bitakwibagirana. Nuvuga ngo kubafasha mu gukurikirana, noneho bagatanga ibyo turabikora ku rwego rw'akarere, twahamagaye njyanama, twahamagaye abayobozi, noneho hakabaho ikintu kimeze nko kwigenga. Nuvuga ngo twinenga ariko tugenda tureba ya ngengo y'imari. Noneho ikidushimisha cyangwa se ikintu cyiza kirimo nuko recommandation tuvanyemo tubasha cyangwa se iby'ingenzi tubonyemo recommandation, ubwo sinzi ndimo ndabishakisha mu kinyarwanda kugira ngo numve, tubikorera raporo, noneho tukabibashyikiriza, tukabishyikiriza Minicofine. Urumva haba hakiriho gutegurwa ingengo y'imari y'umwaka utaha muri ya myiteguro, tukabashyikiriza iriya raporo ivuye muri societe civile, Minicofine ikayakira n'inteko ikayakira. Kandi noneho twarangiza kubaha izo recommandation zivuye muri bya bitekerezo muri pre-budget hearing, tugakora noneho yambanziriza mushinga, banadushyikiriza nka societe civile, tukayikorera isuzuma, analyse. Nabwo ibyo tubonyemo nk'ijisho wenda ryibereye ku ruhande, recommandation none zivuyemo tubona ibyibagiranye, bigomba kunozwa, nabyo tukabikorera raporo tukayibashyikiriza. Rero ikintu twagiye tubona abantu bakwiye no kumva nuko zira recommandation ziva ku ruhande. Mwari mubajije
nimba ibera biva ku ruhande n'ibyo basanzwe bafite nimba uburyo babihuza wenda cyangwa se nimba nta kiza kibangamira ikindi izo rekomandasiyo murazitanga mukabona zumvwa cyane nibyo ndakubwira nuko icya mbere cyo turanahamagarwa natwe turatumirwa kuri gahunda baba bafite baradutumirana tukajya gutanga kugirana ibiganiro ibyo twabonye uko twabibonye nabo ibyo babashe gusoma muri raporo twabahaye ikintu kigaragara nyamwimari bitaremezo habaho rero kubasubiza inyuma cyangwa se guhamagara rwa rwego rubishinzwe bakababaza bati iki kintu iki n'iki kuki mwakibagiye mu by'ukuri ukabona nyuma iyo babahaye za rekomandasiyo baragenda bakabihindura ingengo y'imari ikaza noneho isubiza nibura yego ntiyabisubiza byose ariko isubiza nibura muri bimwe muri bya bindi babagiriyeho inama icyo ni ikintu cy'ingenzi ngira ngo wenda n'ikindi namwongeraho kuri biriya yari arimo kuvuga izira rekomandasiyo cyangwa se ibyifuzo nama baba batanze kuko babonye ingengo y'imari ihagaze iyo turimo kwakira muri komisiyo y'ingengo y'imari urwego ku rundi muri cya gihe baba baje gusobanura ibyo bashyize mu ngengo y'imari n'amafaranga bifuza azabikora sosiyete sivile ibiri aho ngaho tuba twicara bamara kuyisobanura sosiyete sivile tukayiha ijambo tukayibwira tuti ibi batubwiye murabona namwe mugeranije nuko mwari mwabibonye byose byitaweho cyangwa hari icyo bibagiwe cya kindi rero bibagiwe icyo tugarukaho noneho kugira ngo yakomeza noneho twongera tukaganira tukaza kuza nk'abadepite kuza kwemeranya tuti ariko iki ngiki sosiyete sivile irimo kuvuga ko gikuye amafaranga turabona aricyo reka tuzagishakira amafaranga aricyo kijya muri bya bindi noneho dushakira amafaranga yakomeza mbere yuko twamamaza gato yego ni ukuvuga ngo rero icyo nashaka kuvuga rero kindi kiganisha kuri cya kibazo mwari mwabajije nigeze kukivuga tugitangira ibintu ingengo y'imari yaratowe imaze gutorwa ariko hari uruhare noneho rw'umuturage uruhare rw'umuturage ni ukuvuga ngo mwikurikirana no mwishyirwa mu bikorwa ahantu rero hatashyirwamo imbaraga wenda tuzashyiramo imbaraga cyangwa se na leta igashyiramo imbaraga ni ukumukangurira kumenya noneho ibyemejwe bya bindi byemejwe kugira ngo abashe gukurikirana dufate mu buryo bworoheje ivuriro ryaremewe nimba ryaremewe umuturage ntamenye ntajye kubona ngo abone noneho ivuriro rirubakwa ntiyamenyeshejwe ko ariryo ryemejwe ko ibyo ari byo byose yego biravugwa muri radiyo cyangwa se bigasohoka muri dokima ariko bajyanama bacu za nzego z'ubuyobozi mbere y'uko ishuri ritangira kubakwa hagomba kubategura kugira ngo azagire n'uruhare mu gukurikirana mu iyibwa ry'ibintu runaka mu kubaka umuhanda nabi cyangwa se dufate nimba bagomba gukoresha ibikoresho 100% by'ibikoresho bazanye aho kugira ngo igituma n'imihanda isaza wenda nuko wenda bakoresheje matière idahagije cyangwa se bubatse ishuri bakoresheje sima wenda nkeya cyangwa se ibitaro ibintu nk'ibi nuvuga ngo rero ijisho ry'umuturage rigomba kuba ryaramaze gutegurwa kugira ngo abashe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa bya biriya ntabone noneho ejo bundi batangiye gufata ibibanza batangiye gusiza kenshi na kenshi baranabaza batese biriya bintu n'ibiki biro bikorerwa hariya rero iyo tegurwa niryo ritabaho niryo gituma usanga umuturage noneho abireka noneho yabiretse ntanakurikirane ngo azatange n'amakuru ku gihe usanga ejo bundi bya bindi byubatswe bitangiye gusenyuka ntabwo nuvuga ngo mu gihe gito y'umuhanda wubatswe uratangiye gusenyuka ishuri ritangiye kubora kubera iki kubera ko umuturage atateguwe kugira ngo atange amakuru neza hakiri kare aho hantu niho hagomba gushyirwa imbaraga kugira ngo mbese kumenya ibyagenwe no kumenya ibizagenwa noneho byajya gutangira bagatangira rimwe n'umuturage yego rero dufata akanya gatoya twamamarize n'ubundi baba batumye ibyumweru bikuru ko ari MTN Rwanda umuterankunga mukuru tunasaba n'abaturage kwitegura nabo bitegure ku kanya baraza duha ibitekerezo byabo birumvikana kuri uri kuri radiyo uraza kuza uduhamagara kuri 0785 83 24 iyo nimero mugiye nayo kandi iri ku rubuga rwa WhatsApp yacu uraza kuza kuba urukoresha twandikiraho by'umweru ukaba dukurikiye kuri televiziyo barimo barabibona kuri screen zabo
hanyuma uce no kuri Facebook kuri page yacu kuri 91 n'ibice 5 Isango Star official cyangwa se no ku zindi mbuga zitandukanye wanditse ijambo Isango Star. Asigaye nawe igitekerezo cyawe bagenzi bacu bari ku mbuga nkoranyambaga n'abaraza kudufasha kugira ngo tuze kubona ubutumwa bwanyu butandukanye. Asigaye tugeze ku batumirwa dufite, reka tumikira abadutumye mu kanya gato tugaruke dukomeza n'ikiganiro. So put a mask on, or else we'll tell your mom. Ikaze ku murongo 845, uburyo bworoshye bwo kubona amakuru ukeneye. Uhamagariye ubuntu, kumva amakuru ya buri munsi, kanda gatatu. Ntugacikwe n'amakuru ya Isango Star. Fata telefone yawe uhamagare ku 845 ku murongo wa MTN, ukurikiza amabwiriza ubundi wumva amakuru yacu buri munsi. Kumva amakuru mugezweho na radio Isango Star, kanda rimwe. Iyi serivisi ni ubuntu, ntiwite ku kuba nta interineti cyangwa amafaranga yo guhamagara ufite muri telefoni yawe. Isango Star, inyenyeri imurikira rubanda. Nyuma rero yo kuva mu gutumikira aba badutumye muri rusange turagarutse turi kugira tuganira ku ruhare rw'umuturage mu ikurikirana cyangwa se no kumenya uruhare rwe mu ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari ya leta muri rusange. Twakomeje kugenda tureba rero impande zitandukanye, ariko turashaka ngo turebe namwe ibitekerezo byanyu hirya no hino ndetse tureba n'izindi ngingo zitandukanye. Nibyo namwe mu duhamagare muduhe ibitekerezo byanyu. Munatwandikiye kuri Facebook page yacu ya Isango Star. Muri studio rero turi kumwe n'abatumirwa barimo kudufasha gusobanukirwa neza imitegurire, uruhare rw'umuturage mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari ya leta. Turi kumwe na Honorable Munyaneza Omari, akaba ari perezida wa komisiyo ya budget mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda, umutwe w'abadepite. Turi kumwe kandi na Bwana Safari Emmanuel, akaba ari umunyamabanga nshingwabikorwa wa CLADO. Aba bakaba bagira uruhare runini mu ikurikirana bareba koko niba uruhare rw'umuturage ruhari. Bwana Safari, mwari mugifite ijambo, reka mbari namwe nkomerezaho ikiganiro. Mu kanya kari gatambutse Honorable Omari yari yagaragaje ko ubu ngubu muri ingengo y'imari pourcentage nini yashyizwe mu bikorwa bireba iterambere ry'umuturage. Ese ntabwo mujya mukurikirana, wenda hari igihe mujya mukurikirana mugasanga wenda ibikorwa bya amafaranga yashyizwe aho atagomba gushyirwa? Mwebwe musanze ibyo bintu byarakozwe mukora iki? Murakoze cyane. Wewe na nkuba bashyize bo baratekereje basanga pourcentage nini yashyizwe mu iterambere ry'umuturage, mwebwe murakurikiranye musanga atari ko byagakwiye. Murakoze cyane. Ubundi icy'ingenzi tureba ni uburenganzira bw'umuturage. Ku bwacu bafashe mu gutegura ingengo y'imari bagafata amafaranga menshi bakayashyira mu mibereho myiza y'umuturage, buriya tuba twashubijwe. Kuko turavuga tuti ahangaha yitaweho, umuturage yitaweho. Noneho twebwe navuga ko hari isuzuma tuye dukora
ikintu babanza gukora kibanza gusohoka ni iriya BFP imbanzirizamushinga iriya mbanzirizamushinga y'ingengo y'imari. Noneho ikintu twihutira tunashima nuko kera ntabwo twagiraga access kuri iriya document, noneho tuyibona mbere yisohotse duhita tuyibona, noneho nka societe civile twabaga tuti ese noneho tukajya kurungurukamo kuba ya analyse tujya gukora tujya kureba twabaga tuti muri iki cyiciro ese iki cyiciro cy'uburezi cyaba cyarashyizwemo amafaranga ahagije ku buryo ireme ry'uburezi riza kuzamuka, umwarimu aza kwitabwaho, amashuri aza kwitabwaho, abanyeshuri aza kwitabwaho, tukarebamo noneho tukagerageza kugereranya n'ingengo y'imari y'umwaka ushize. Iyo dusanze rero hari igihe tujya tureba tukavuga tugasanga wenda nko umwaka ushize mu ngengo y'imari y'umwaka ushize wenda nko mu burezi bashyizemo amafaranga makeya, bashyizemo amafaranga make, tukibatese kubera iki, nizihe mpamvu, kandi hakiriho ibibazo kimwe bibiri bitatu bine bitanu twakwibaza tugashyira aho ngaho, tukagaragaza rero za mpungenge. Iyo dusanga icyo tukabona yuko icyo gihe mu ngengo y'imari y'uyu mwaka wenda ireme ry'uburezi ntabwo ryitaweho, tukagenda tukajya mu buhinzi. Bazi ko ubuhinzi ari ikintu gikora ku baturage bose, twese dutunzwe n'ubuhinzi. Nta kuntu ushobora kuvuga ngo mu mwaka ushize wenda nashoyemo amafaranga na gutya, noneho uyu mwaka byagabanutse, icyo gihe mu by'ukuri nawe wabyibaza ukavuga uti noneho bwa buhinzi ntabwo bwitaweho, ntabwo bwahawe imbaraga, kandi ari byo bidutunze, ukaba wagira impungenge. Icyo gihe naho iyo tumaze kubibona gutyo, tukareba umwaka ushize, tukareba n'uyu mwaka, umwaka w'ingengo y'imari ukurikira, dusanze batashyizemo imbaraga, nabwo dutanga ibitekerezo byacu, bimwe tubibonera ubusobanuro, ibindi bikaba biri aho ngaho nyine bigitegereje ibindi bisobanuro. Ariko mu by'ukuri ikintu nababwiraho nk'ibi ngibi bavuze ni ibintu bikomeye cyane, kubera ko iriya mbanzirizamushinga ijya kuza mu nteko ishinga amategeko bakaza kutwereka bati nyamara harimo inzego tubona zitahawe agaciro zikwiye. Dukurikiye n'iki cyorezo cya covid cyabayeho, turabona mwagumye kongera amafaranga mu buhinzi. Ni ukuvuga ngo tujya noneho gutora itegeko ry'ingengo y'imari muri rwa rwego rw'ubuhinzi, nk'ubu ngubu yaratanzeho urugero, twongeremo miliyari 30 n'igice, kandi mbere ijya kuza ntabwo ayo mafaranga yari arimo. Bivuze ngo rero yashyizwemo kubera ko bose bari bamaze kugaragaza impungenge, bavuze batura urwego nyamara mureke turwiteho cyane. N'izindi nzego nk'uko yabivuze nazo hari amafaranga yagiye yongerwamo, ariko urwo n'u Rwanda ntibyansanze kuba nk'urugero. Abaturage muduhamagara, abadukurikiye muduhamagare, uza wese Berite aradufasha kuri tekinike, mwakire tuganire nta kibazo. Ubu ngubu umwanya amatelefone arafunguye yacu yose, muduhamagare nta kibazo. Yego, mukazaza no guca kuri Facebook. Hanyuma honorable mugifite ijambo, hari ibitekerezo bitatu mwatugaragarije. Se ibyo bitekerezo bitatu biba byatanzwe n'abaturage, hashingirwa kuki mu kubiha agaciro, mu kuba ari byo byemezwa kugira ngo byemezwe? Hanyuma se ko akenshi usanga hari abaturage baba bavuga bati ibitekerezo byacu twatanze ntabwo byemejwe, nta gaciro byahawe, mushingira kuki? Icya mbere gishingirwaho buriya ni ingengo y'imari, ubushobozi igihugu kiba gifite. Kiriya nicyo kintu cya mbere gikomeye. Icya kabiri gishingirwaho ni ukuvuga ngo niba abaturage b'umudugudu uyu n'uyu batoranije ibikorwa bitatu, abo mu wundi mudugudu bagatoranya ibindi, birazamuka bikajya ku kagari. Iyo bigeze ku kagari ni ukuvuga ngo noneho haba hari inama njyanama. Ya nama njyanama nayo irimo ba baturage, ariko noneho bafite n'ubundi bumenyi bwisumbuyeho kuri ba baturage baba batanze na bya bitekerezo. Niwe bicara noneho bakavuga bati ariko buriya nubwo uyu mudugudu wagaragaje iki gikorwa, uriya mudugudu nawe ukagaragaza kiriya, iyo tubihuje dusanga ikibabaje cyane ari kiriya. Ikindi gishingirwaho, hari icyo bareba bakavuga ati abaturage nyamara bagaragaje ko iki gikorwa kigomba kubakorerwa, ariko iki gikorwa twagikora no mu bundi buryo. Hari abafatanyabikorwa bandi dufite, abafatanyabikorwa iki ngiki bitarinze no guca mu ngengo y'imari bazakidukorera, icyo kikaba kivuyemo. Iki gikorwa nanone nubwo bagishyizemo bashaka ko gikorwa, ariko iki ngiki umuganda uzagikora.
buriya turashimira abaturage cyane na biriya bikorwa bakora mu rwego rw'umuganda kuko byunganira ingengo y'imari kandi bigira uruhare rukomeye cyane ku buryo rero iyo ubirebye wa muganda bakora usanga igihugu hari amafaranga menshi kiba kigomwe aza kunganira ingengo y'imari ibyo byose rero nibyo bigenda bishingirwaho ya ngengo y'imari ihari ubushobozi tuba dufite nk'igihugu noneho na bya bindi abandi bashobora kudufasha hari igihe ushobora kuba bati mutwubakira uyu muhanda nyamara wenda hari umuterankunga runaka twabonye uzubaka uriya muhanda ntabwo rero tuzawushyira mu ngengo y'imari kubera ko dufite n'ubundi buryo tuzawukora honorable ibyo ntabwo bishobora guca intege umuturage bigatuma ubutaha atongera kwitabira cya gikorwa no muri Crado bazatubwira nabo niba bakurikirana ntabo bajya bahura nabo bavuga bati twebwe ubundi ibyo twatanze nta gaciro byahawe ntabwo tuzongera nibyo Elia murakoze cyane ibyo ngibyo byaca umuturage koko intege ariko hari ikintu Safari yigeze kuvuga uhagarariye Crado avuga ati buri ikibazo gikomeye cyane nuko abayobozi batagaruka kubwira abaturage ngo iki cyahawe amafaranga iki ni cyayabonye kubera impamvu icyo kirahari rero ni ukuvuga ngo rero ubu none icyo twamaze kugishyiraho kandi ubuyobozi turabushimira ko bwagishyizeho twatubona kirimo gukorwa ni ukuvuga ngo basubira inyuma none bakabwira wa muturage bakambwira bati iki ntabwo cyashyizwe mu ngengo y'imari impamvu ni iyi ni ukubera ko kizakorwa muri ubu buryo mbere buriya ntabwo byajyaga bikorwa ariko kuri ubu ngira ngo nawe arabizi niyo mpamvu yabonye ko n'uruhare rw'umuturage rugenda ruzamuka ubu noneho basigaye babegera ariko impamvu wenda imibare ikiri mito buriya haracyarimo wenda no kongera ubukangurambaga kugira ngo abaturage bitabire za nama baba batubiwemo kubera ko niba ataje mu nama ashobora kutabimenya nk'ibyo ngibyo ariko ikiriho cyiza dushima ni uko noneho cya kindi kitakozwe kitanabonewe wenda kitakozwe mu muganda kitanabonewe umuterankunga noneho umwaka utaha cyitabwaho kigirwa icya mbere kandi ikindi turanashishikariza abo baturage kugira ngo noneho wa murongo w'inteko radiyo y'inteko ishinga amategeko uba ufunguye bajya banatubwira n'ibyo yego ariko ntabwo mwadushusha abaturage bacika ntawe mujya muhura nabo bacitse intege abaturage ibyo ngibyo birumvikana bashobora kubamo bake bashobora gucika intege ariko turabasobanura noneho twebwe iyo twabonye wenda bo batarabimubwiye twabwira tuti ingengo y'imari twari dufite ntabwo yari ihagije kugira ngo iki ngiki gikorwe reka nguhe wenda nk'urugero rutoya urabona ibi bihe tunyuzemo bya covid cyangwa se tunakirimo abaturage benshi bari bafite ubwoba banavuga bati none ibikorwa byose bigiye guhagarara ingengo y'imari ubu igihugu kizakora amafaranga yo gukora ibintu ibi n'ibi ariko murabona ko nka gahunda za VUP b'abaturage bo mu cyiciro kiri hasi bafite imbaraga zo kwikorera mubona ko hirya no hino imihanda iracyakorwa mubona ko ibikorwa bindi bitandukanye biracyarimo gukorwa hari igihe rero bashobora kuba wenda baratekereje bati mureke dukore igikorwa iki n'iki ariko twebwe muri bwa rwego kugira ngo tuzahure ibyasubijwe inyuma na covid kugira ngo twongere tuve muri bya bibazo twatewe na covid tugahita tubona ko igomba gukorwa ari iki ngiki cyihutirwa cyatuma abaturage babona amafaranga cyatuma abaturage batera imbere icyo rero nicyo twebwe dusubira inyuma twavuga ati mwashaka ko dukora igikorwa iki n'iki ariko twabonye ko ikizazahura ubukene bitewe na covid twanyuzemo ari iki ngiki mu byihangane niyo mpamvu uyu mwaka twagize priorite iki ngiki kandi wenda mwarashakaga kiriya kandi ni ukuri barabyumva ariko Berita adufashe telefone adufashe telefone zamuyitabe Berite na Hamisi mudufashe byazo bikunze sinumva ko abaturage baba badafite icyo bagomba kuvuga ko murakoze cyane ngira ngo nigeze kubivuga n'ubu ntabwo numva yuko ndanyurwa ntabwo turanyurwa n'uwabireba ni ukuvuga ngo abaturage reka twitabe telefone aro Sango Star aro yego twongere volume mwaramutse aro yego turakumva undi uza wese nta kibazo bamwitabe uza wese bagenda bamwitaba nta kibazo twakomeza bwana Safari ntangira imibare y'ubushakashatsi
bugenda bugaragaza uburyo umuturage agenda agira uruhare mu bimukorerwa. Natanye uvuga uti nanjye sindanyurwa. Mu by'ukuri niba tugeze 56 ni ukuvuga ngo ku ijana kuvuga ngo hari abandi bantu benshi 40 n'abangahe ku ijana bakiri aho ngaho. Kuki se bakiri aho ngaho? Kuki se nimba barahawe amakuru bari 56 ku ijana barahawe amakuru bagakangurirwa ibakorerwa kugira ngo batange baparticipe mu byo bagomba gukorerwa, kuki abandi basigaye? Ni ukuvuga ngo kwa gucika intege kuracyahari. Impamvu rero bacika intege buriya wenda mpaye n'amakuru honorable kugira ngo bajyamenye uburyo babikurikira ko bashobora kugenda kuko honorable bagiye kuri tere bagenda mu by'ukuri babateguriye na terrain bagiye kubona n'inzego z'ubuyobozi. Sinzi niba bajya mujya mugira igihe cyo kubatungura, simbizi. Umuntu niba nazanye na meya baramutinye. Hari n'igihe bagenda muri protocole kabisa. Noneho ni ukuvuga ngo abaturage ntabwo mu by'ukuri bitabira. Ugiye kureba n'ikigero cy'ubwitabire bw'umuganda mu gihe cyabanjije umuganda ugitangira wasanga abantu bitabira cyane. Iyo ugiye kureba mu gihe cya none uburyo abantu bitabira inama batumiwemo ntabwo bihutira kuzitabira cyane nka mbere. Bigaragara rero yuko hari ibintu bimwe baba batishimiye iyo bishyirwa mu bikorwa. Ubushize baraduhamagaye ngo cyo gutanga ibitekerezo imihanda turabivuga none uyu mwaka twagiye dusanga mu mudugudu wacu cyangwa se mu kagari kacu nta muhanda uhari. Niyongera kandi gutumira inama abo bantu duhura nabo hari igihe batagenda bakigumira mu rugo batazagura n'umupolisi cyangwa se na daso bize kwabwira kuki mutagiye mu nama bakigumira hariya gusa bagaceceka. Kubera iki? Ni ingaruka ya bya bindi nuvuga ngo ubushize barahamagaye baritaba ariko ntibigeze bamenya impamvu. Na wa muganda bavuze ntiwabikoze na ya ONG runaka bateguraga bateganya kuzabikora ntiyabikoze. Mu by'ukuri feedback gutanga amakuru ntabwo turabigeraho kugira ngo uze ubabwira abaturage turi abantu beza turumva porogaramu za leta ariko mubwira uti ubushize ibyabereye aha ngaha ni ibi mwaravuze muti dukeneye umuhanda amashuri ruhurura yubakwe sawa byarazamutse rero bimaze kugera ku rwego rw'akarere bigenda bishungurwa tuzagusanga hari ahantu hababaye cyane kandi mu by'ukuri yakwishe ariko mwihangane gatoya umwaka utaha mu ngengo y'imari umwaka utaha n'ubu hari akagari kamwe cyangwa se umudugudu umwe murenge umwe nzi bajya basezeranya umuhanda uko umwaka utashye umuhanda ariko amaso yaheze mu nzira ugasanga abantu babaye muri iyo decouragement muri uko gucika intege kugira ngo bitabire bya bikorwa. Kubera ko batahawe amakuru aho hantu rwose tugomba kuhanoza, inzego zigomba kuhanoza nazo byose dufatikanyije abaturage bagahabwa amakuru kugira ngo badacika intege. Nabundi gucika intege kurahari rwose mu ikintu ni ingenzi wenda umuntu agikomoza gato gikomozeho uburyo cy'abaturage bamenyeshwa icyo kintu cy'uburyo ibyo batangaje cyangwa se basabye gukurikirana kuko hari nabo ushobora gusanga bicaranye amakuru y'impuha bavana ahantu hatandukanye bati imihanda yacu igiye gukorwa ariko imyaka ikirenze ugasanga abaturage bamugana yanabivuyemo amakuru y'ukuri ubundi bayahabwa bati kugira ngo ibitekerezo batanze ubwo bigiye gushyira ese baranayahabwa koko. Ningira ngo murakoze icyo ibyo byose iyo turimo kuganira nka gutya tuba turimo kugenda tubona n'andi makuru yanadufasha no kurushaho gutera imbere. Ibyo nabyo biri mu byiza tuzakomeza kugenda tubiganira n'inzego kubera ko ubundi nk'uko nabibabwiraga tugiye kuganiriza inzego baratubwira bati rwose babigiramo uruhare tukabwira ati noneho muzagende munabwira impamvu iki ngiki kitakozwe kandi natwe abadepite iyo twagiye kubasura turabaganiriza tukabasobanurira. Buriya icyo nababwira wenda gikomeye nuko ingengo y'imari y'igihugu cyacu kirimo kugenda kiyubaka ubushobozi ibyo abaturage bakeneye ko bibakorerwa ako kanya hari igihe ubushobozi buba butabitwemerera. Rero twebwe nk'abadepite cyangwa se inzego z'igihugu zo hejuru ziba zireberera cyane abaturage bose atari ukuvuga wenda ngo umwe runaka. Alo Isango Star twita umuntu mwaramutse neza. Na mugabo witwa Mohamed. Yego Mohamed. Ndagira ngo nanjye ibitekerezo kuri ibyo bintu mutumirwa ari mu kuvuga. Yego. Igitekerezo cya mbere ni icy'uko bavuze ko hari imihanda rimwe na rimwe bagenda bakavuga n'ibikorwe cyangwa se bakabivuga mu magambo ariko ntibakire ibikorwa byo kubikora. Ibyo bintu muzi neza ko na Perezida wa Repubulika yavuze ati
imihanda iragenda igasibangana kugeza igihe iyo perezida agiye kujya nk'ahantu nawe yarabyivugiye ati umuhanda ati iyo ugiye kujya nk'ahantu atusanga ukoze neza atari ko nyuma yaho ugasanga umuhanda wacitsemo ibinogo ati ubundi iyo bije ikora uwo muhanda ibivuye y'ako kanya kubera ko perezida agiye kwajya ni ukuvuga ngo haba habonetse bije ibikora ako kanya ayo mafaranga rero ni ukuvuga ngo hari ahantu aba abitse ibyo bikaba muri byo bimwe mu baturage bavuga rimwe na rimwe ugasanga za nama iyo zibaye nk'izo mwavugaga ahubwo umuntu arajeho kugira ngo ababaze ibibazo bibabangamiye akaza ashyiraho ikintu kimeze nk'itegeko cyangwa se akababwira amabwiriza ariko ntababwira ati amabwiriza tubabwiye murumva mwanengamo iki cyangwa twakongeramo iki ahubwo hakaba ngo mbabwiye ibyo umuturage niba yarafite ikibazo cy'ahantu hari ibinogo ntabivuga kubera ko bamubwiye ko ntawubaza icyo gihe usanga ari ibibazo bikomereye abaturage. Ikindi rero noneho bavuze ku bibazo by'ubuhinzi murabona ko hari igihe isuriza ikageza imyaka y'abaturage mu mibande. Ibyo bintu ni ibintu byabaye mu gihugu hose nubwo bimwe na bimwe ari ibintu ariko n'uvuga ngo bakagombye kureba mu buyobozi bakavuga bati se iyi misozi wayicaye imirwanyasuri aho kugira ngo isuri igende ijye mu kabande yangiriza abaturage kuko yaba yangirije imitungo y'igihugu n'abaturage bagakena n'igihugu kigahomba inzara igatera. Ibyo bintu n'uvuga ngo ntabonye kuba ari ingingo yabaye kugira ngo bajye bavuga bati ibi bintu byangiriza abaturage bikangiriza n'igihugu ibyo bintu bikorwa hakiri kare hatabaye ibyo kuba ngo mbabwiye uku atari kubabaza ngo ibyo mbabwiye murumva twakongeraho iki cyangwa se murabyumvaho ibibazo byajya bikemuka. Murakoze cyane. Mohamed ati hari uburyo baza bababwira nk'abari kubashyiraho itegeko ati batarimo bashaka kubumva neza uko bigaragaje. Hari undi twamwitaba nawe wenda no mu gihe ataraza muri tubazo baze kuza kutubwira ngo abantu bagire abaturage cyane umuturage wundi aze gutinyuka to bamugane kugira ngo izi nzego ntibazanabegereye. Alo Isango Star hari undi ku murongo. Alo okay nawe hanyuma wenda reka tubijyane no kuri Facebook tubabire rimwe habanditse yitwa Ngoboka Jean Claude mwaramutse neza ndi Ngoboka mu murenge wa Gahanda mu karere ka Ngoma. Yewe abaturage mbona tugira uruhare mu ngingo y'imari yatugenewe rwose kuko ibitekerezo dutanze bishyirwa mu bikorwa tukabibona mu mudugudu wacu kubaka imihanda no kubaka inzu z'abatishoboye. Hanyuma hari undi banditse ngo umuturage ngo ni byose agomba kubigiramo uruhare. Hanyuma uwanyuma wundi butumwa mbona bwaje ngo mwaramutse neza ingingo y'imari ya leta twumva bayitangaza gusa ntago tuyigiramo uruhare ahubwo mutubarize uburyo natwe twayigiramo uruhare. Wenda nabyo birazakomezwa hose umuturage wamugane ni gute agomba no kugiramo uruhare n'abatabizi uburyo kibagiramo uruhare mu ngingo y'imari. Dushigaje iminota 5 tugomba kubyaza umusaruro. Mbere gato yuko bavuga kuri ibi bibazo ikindi kibazo kimwe Honorable Professor Omari bijya bibaho ko ingengo y'imari ivugururwa iyo musanze hari byagomba gushyirwamo ntibigaragaremo cyangwa se habonetse ibindi Hamisi nadufasha tugabanyirize hano kuri ntuza gato bijya bibaho ko ingengo y'imari ivugururwa. Murakoze Elia. Ubundi buri nyuma y'amezi 6 ko ingengo y'imari bifite igihe cy'umwaka. Reka twitabe telefone gato. Yego mwaramutse. Nitwa Theo. Yego Theo. Nashakaga kubaza umutumirwa ese ko ingingo y'imari wumva yabaye amafaranga menshi. Yego ariko ugasanga aho yagenewe akenshi ni imiganda batumiza ni imiganda kuki bakunda gutumiza imiganda kandi ingengo y'imari iba yatanzwe. Murakoze. Okay. Murakoze baragusubiza yango twaba tuzihagaritse telefone dusigaye n'iki cyane byose telefone kanto zihagaritse ihuza mu hanyuma dukoresha n'ibintu twakomeza. Murakoze ngira ngo nahera kuri iki ngiki yari amaze kubaza avuga ati se bijya bibaho ko ingengo y'imari ivugururwa. No kuvuga ngo buriya ingengo y'imari ibifite igihe cy'umwaka kuva mu kwezi kwa 7 tukazageza mu kwezi kwa 6 k'umwaka ukurikiyeho. Hagati aho rero hashobora kubonekamo bya bindi bigaragara ko byihutirwa
bigaragara ko byibagiranye kandi noneho hagati aho dushobora no kubonamo n'andi mafaranga buriya hari igihe tubona andi mafaranga wenda niba twarateganya tuti imisoro izagera kuri iki kigero nyamara wenda covid ikaba yashira dufate nk'urugero abasora bakiyongera tukaba twabona andi mafaranga yongera mu ngengo y'imari noneho tukareba muri bya bikorwa ese byari byaribagiranye byari byarasigaye kandi nabyo twarabonaga bikenewe ariko kubera ubushobozi bw'igihugu nibishyirwemo ibi byo ntibyakwiyongeramo noneho inzego zikaza zikabitugaragariza ubwo minisiteri y'imari ikabizana mu nteko ishinga amategeko ikatubwira iti hari ibindi bintu twabonaga byari byarasigaye ariko noneho bishobora guhabwa ingengo y'imari n'abadepite nabo bakaba bagira indi bongeramo n'ababitewe n'ingendo baba barakoreye mu baturage noneho twongera tukayivugurura tukavuga tuti ibi nabyo bizakorwe ivugururwa rimwe yego ivugururwa rimwe mu mwaka hari umuturage warubajije wa nyuma nanone avuze ati ko ingengo y'imari iterambere bashyizweho amafaranga menshi ariko noneho bakaba bashyiraho imiganda n'iki biba biterwa n'iki nk'uko nabivuze muri kwa gushyira mu bikorwa kw'ingengo y'imari abaturage bagira uruhare nabwo mu kunganira leta bivuze ngo rero iyi miganda nayo iza yunganira ingengo y'imari y'igihugu niba twari dufite biriya bihumbi 3,445 n'ibice 7 miliyari iyo hagiyemo n'uruhare rw'umuturage usanga noneho ya mafaranga y'ingengo y'imari yiyongereye ariko ntibivuze ko rwa ruhare rw'umuturage twarushyize muri ingengo y'imari ahubwo noneho ruiza aje kugira ngo ayunganire urugero ni ukubaka nk'amashuri murabibona niba dufite wenda miliyari runaka zigiye kubaka amashuri wenda 1,000 ariko noneho hatagiyemo umuganda dushobora kubaka nk'amashuri 600 hajyamo umuganda akaba yazamuka hari umuturage witwa Ngoboka Jean Claude ngira ngo n'uw'Ingoma we yashimaga avuga ko abaturage bagomba kugira uruhare bibakorerwa ibi ni byiza turabishima hari umuturage Mohamed nawe watanze ibitekerezo hari n'undi wabaje atahubwo nge ntabwo nzi si atahubwo twabimenya gute hari wavuze ngo babimenya bate uyu nguyu wavuze ngo babimenya bate nk'ubu ngubu tugiye kwinjira mu kwezi kwa 10 mu kwezi kwa 10 Minecofine igiye gusohora amabwiriza cyangwa itangazo isaba inzego zose kugira ngo zitegure ingengo y'imari y'umwaka uzakurikiraho 2021-2022 rero mu kwezi kwa 11 abaturage babe biteguye hazabaho amatangazo ku maradiyo mu tugari hose muri za nama bagira abamenyesha ko hari umunsi runaka bazaza gutanga ibitekerezo bwana Safari niba hari icyo mwakunganiraho hanyuma mugatanga n'ubutumwa tugasoza honorable amaze kuvuga ubu dutegereje amabwiriza azava muri Minecofine twebwe ku bwacu ruhande nka societe civile tumaze gutegura akantu kakandi bita sport gaca kuri ku maradiyo menshi yaba amaradiyo y'abaturage tubakangura kugira ngo ubw'inzego zizaba zimanutse zigiye kubabwira kubasaba gutanga ibitekerezo bazaba biteguye ikindi hari ibiganiro ku maradiyo nk'ibi byose ni ugutegura aba baturage kugira ngo tubereke tubashyirimo ya nyota kugira ngo bagire uruhare mu bibakorerwa ikindi nza kuvuga wenda nza gusoza ni uko ntabwo mwakomerezaho ubutumwa ko n'umunota tugendanye yego ni kiriya gitekerezo cya niba ari Mohamed niba utanze igitekerezo mu by'ukuri kugira ngo ni message nyine yumvikane yego abagiye guhabwa amabwiriza na Minecofine kugira bagende gutegura abaturage nyabuneka nk'uko yabivuze ikintu cyangombwa nibaha abaturage umwanya bo kugenda bihuta uvuga ngo kugenda bihuta kwa kugenda wihuta ni handi udatega umuturage uvuga ngo nibi ni mwemeze ntabwo ari cyo gihe tuba tubajena rya hamwe rya demokarasi ni ukuvuga ngo umuturage agomba guhabwa amakuru akayatangaho ibitekerezo noneho ukayakira ukagenda noneho ukajya wabona gushungura ariko urumva ko bagenda bize nk'amabwiriza igihe cyo gutanga amabwiriza nibaza ko cyashize ni dufata umwanya zira nzego z'ubuyobozi zibihereza umwanya wo gutanga ibitekerezo rwose babyakire neza umuturage yumve ko nanjye navuze ntabwo nategetse kujya mu nama mucyo ukajunjama umuyobozi yavuze nta mwanya bikaza byihuta ntabwo ari byiza murakoze cyane murakoze ubutumwa bwa honorable
murakoze nanjye icyo nakora ni ugushima cyane, tunashima n'abaturage batanze ibitekerezo kuko ibitekerezo batanze bigaragaza ko bagenda banumva nibura uko ingengo y'imari itegurwa nuko ishyirwa mu bikorwa. Tukaba rero dukomeza kubashishikariza ko bakomeza kubigiramo uruhare, kandi niba abayobozi b'inzego zibegereye babatumiye mu nama bajye bagira uruhare rwose, iyo nama bayigemo hanyuma batanga ibitekerezo byabo, kandi tunasaba inzego nazo zibegereye kugira ngo bya bikorwa byaboneye ingengo y'imari bajye basubira inyuma, bajye kujya kubibaganiriza babwire bati iki nicyo cyaboneye ingengo y'imari, iki ni cyayibonye kizakorwa muri ubu buryo, iki kitayibonye nacyo kizashyirwa mu ngengo y'imari y'ikindi gihe gikurikiyeho. Kuko iyo dutora ingengo y'imari buriya tuba dufite n'ingengo y'imari igihe giciriritse cy'imyaka 3. Hari igihe n'umwaka uzakurikiraho kiba kitazashoboka, ariko uwa gatatu kikaba arimo kizajya. Ibyo rero ni byiza ko babimenyesha abaturage, bakabwira bati cya gikorwa kizajya mu mwaka wa 2 cyangwa kizajya mu wa 3. Reka tubashimire kandi mwakoze cyane rwose, n'ikindi gihe cyane ko ingingo nk'izo ari ingingo abaturage bakeneye no gusobanukirwa byinshi kugira ngo bazongera babane natwe. Mwakoze cyane, twaganiraga ku ruhare rw'umuturage mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari ya leta. Mwakoze cyane Honorable Depite Professor Munyaneza Omar kwitabira ikiganiro cyacu, mukaba muri perezida wa komisiyo ya bije mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda, umutwe w'abadepite. Mwakoze kuza mu kiganiro. Mwakoze namwe kudutumira. Mwakoze kandi Bwana Safari Emmanuel, umunyamabanga nshingwabikorwa wa CRADO, mugira uruhare cyane rufatika mu gukurikirana abaturage mukareba niba koko bagira cyangwa se bahabwa n'uburenganzira mu kugira uruhare mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari ya leta. Mwakoze kuza mu kiganiro. Tubashimiye ubutumire mwaduhaye. Ubwo rero namwe reka tubashimire inshuti bakunzi ba radiyo ndetse na televiziyo Isango Star muri rusange. Ubwo tubabwira yuko MTN gihari kugira ngo ibane namwe, ikaba n'umuterankunga mukuru w'ikiganiro biravugwa. Ubwo twizere ko muzakomeza kunogerwa na gahunda zindi z'ibiganiro bya radiyo ndetse na televiziyo Isango Star TV. Mukomeze kugira umunsi mwiza. Njyewe na Cedric Shimwezo ndetse na Elia Byukusenge. Biravugwa, nibyo biravugwa, ariko se byose tubifate nk'ukuri? Ijambo ni iryanyu, nimwinigure, musobanuze, musesengure ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kiro kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero, n'ibibazo tubyature, dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni n'inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa.